iravuga ngo byuka urabagirane byuka urabagirane kuko umucyo wawuje bene data dufite ahantu henshi dufite ahantu henshi dutinze dufite ahantu henshi turyamye dufite ahantu henshi kuko n'uyu muntu wari ku kidendezi yarahamaze igihe ariko ahura n'umucyo bibiliya iratubwi Imana ishimwe cyane ndabashuhuje amahoro y'Imana nabane namwe nkuko bisanzwe amazina yanjye ni Evangelist Gatwaza Deo shimi Imana iduhaye umwanya wo kuganira kandi nanone ijambo ry'Imana ubwo duherukana twaganira ijambo ryiza uburyo ki Eliya ku musozi Karumeli yagaragaje Imana nyamana ubwo Abisirayeli bari batakaje ibyiringiro no kwizera Imana. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane ndagira ngo tuganije ijambo ry'Imana twihuse tugiriwe amahirwa akomeye yo kongera kugaruka ku Ihumure TV Imana irusheho kubaho umugisha mwinshi cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice bitanu turahera ku murongo wa gatanu. Aratubwiye ngo hariho umuntu wari ufite indwara y'imaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye aramubaza ati mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati databuja simfite umuntu njugunya mu kidendezi y'amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorera uburiri bwawe ugenda. Ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda. Ubwo hari ku munsi w'isabato. Imana nishimwe cyane. Ijambo Imana imaye ni ijambo rivuga guhagurutswa n'Imana mu buzima busanzwe. Hari ahantu abantu baba bicaye arugihe umuntu yicara mu kigeragezo akakitindamo. Hari n'undi wicara mu bibazo akumva yuko ibibazo ari biwe byaremewe. Ariko ndagira ngo nkubwire ko Imana ije kuguhagurutsa ntigisha inama. Imana ije kuguhagurutsa ntawe inyuraho. Imana ije kuguhagurutsa nta muntu n'uyu n'umwe ibaza, ahubwo yo ibikora mu kubaho kwayo. Imana nishimwe cyane. Bibiliya iratubwiye itubwiye inkuru y'uyu mugabo wavutse afite ikibazo, yavutse afite indwara, yavutse afite uburwayi kandi bukomeye. Bibiliya itubwira neza ngo Yesu, Imana nishimwe cyane, Yesu arahanyura ariko ahanyura afite urundi rugendo, afite urugendo, afite ahantu agiye, afite ahantu agiye mu murimo, afite ahantu agiye gukora umurimo. Biza kuba ngombwa ukagera ku kidendezi. Iki kidendezi cyari kidendezi Bibiliya iratubwira ngo cyari amabaraza atanu. Wumve ko aya mabaraza yose yari yuzuye abarwayi kandi abari kuri ayo mabaraza bose bari bizeye gukira, bose bari bizeye imbaraga z'Imana, bose bari bizeye ukuboko kw'Imana, ngo bose bategereje yuko ikidendezi kihinduriza. Bibiliya ivuga ikintu gikomeye ngo rimwe na rimwe y'icyo kidendezi kihinduriza zaga we akimanuka ngo abandi bamutangagamo. Bene data, birashoboka yuko aho wagerageje kujya abandi bagutanzemo, birashoboka ko aho wagerageje kudepoza abandi bagutanzemo, birashoboka ko ibyo watekereje gukora hari abandi babigutanzemo, birashoboka ko ibyo wagerageje kuba wajyamo hari abandi babigutanzemo. Ariko ndagira ngo nkubwire ijambo rikomeye, naho baba barabigutanzemo umugambi w'Imana urakomeje kuri wowe. Umugambi w'Imana ntabwo ureba ngo runaka yagutanze muri iki. Icyo Imana yavuze nicyo kiguhesha isoko, icyo Imana yavuze nicyo kiguhesha icyo ushaka, icyo Imana yagambiriye nicyo kiguhesha kuba uwuriwe. Ndagira ngo mbabwire ko abakristo benshi batakaje ibyiringiro banatuma
abantu benshi batizera Imana cyangwa se batubaha Imana bafata ijambo kuri bo, ariko mbabwire ko Imana yavuze niyo kwiringirwa, kandi mbabwire ko Imana nta uyicira inzira, Imana nta uyicira inzira, iyo ubwayo yishatse gukora irakora, kandi ku isaha yayo izagutabara. Imana nishimwe cyane. Uyu muntu ari mu kigeragezo cyo kuba amazi igihe kinini, amazi imyaka 38 mu kigeragezo, ni imyaka itari mikeye. Abantu benshi tujya dutakaza ibyiringiro tumaze imyaka 2 nta mwana, abantu benshi bagatakaza ibyiringiro bamaze imyaka 2 ari abashomeri, ariko nyamara hari ababa bamaze nk'imyaka 10. Ndagira ngo nkukomeze nkubwire ko isaha y'Imana yigeze, Imana ikora ibyo yagambiriye. Imana nishimwe cyane. Rero Imana ifite kuguhagurutsa aho hantu maze igihe utinze. Mama, ushobora kuba utinze mu kigeragezo cyo kubura akazi, ushobora kuba utinze mu kigeragezo cyo gutukwa, ushobora kuba utinze mu kigeragezo cy'umwana, bishobora kuba utinze ahantu hatandukanye, ariko ndagira ngo nkubwire ko ugiye guhagurutswa aho hantu n'Imana. Haleluya! Ugiye guhagurutswa aho hantu n'Imana. Imana niyo ifite ubushobozi, iraje guhagurutswa ku buryo abantu bose bazakubona bazavuga ko uhagurukijwe n'Imana. Uhagurukijwe n'Imana ntawe wongera kumwicaza aho yari yicaye. Oya, uhita wimurirwa ibyicaro. Imana nishimwe cyane. Bibiliya itubwiye ijambo rikomeye, iratubwiye ngo Yesu arahanyura, anyura kuri icyo kidendezi cyicaye habo bantu bose. Ariko Yesu ndamukunda, areba ubabaye, udafite uburyo, udafite umujugunyamo, udafite bene wabo, udafite umwitaho, udafite umubaza makuru, udafite umubaza ngo se wabonye igikoma cy'umurwayi, udafite umubaza ngo mbese wamenya yuko isaha igiye kugera kugira ngo ikidendezi cyihindurize. Bibiliya ivuga ijambo rikomeye ngo Yesu ahageze ngo agirane ikiganiro n'uyu muntu, agirane ikiganiro n'uyu muntu utinze ahantu. Mbabwire ko iyo umuntu atinze mu kigeragezo agera hagatakaza ibyiringiro. Noneho Yesu ngo amubonye amaze imyaka 38 aramubwira ngo haguruka wikorere uburiri bwawe ugende. Bibiliya iratubwira ngo uyu muntu ahita agira gushidikanya, aravuga ati nyakubahwa, sinzi ko ibyo byashoboka, sinzi ko byakunda, sinzi, maze igihe kinini ndi mu gahinda, sinzi ko nanjye nabona umunezero mu rugo rwanjye, sinzi ko nanjye nakongera kubona abana banjye bari kwiga, sinzi ko nanjye nakongera kubona business yanjye iri gukora, sinzi ko nanjye byashoboka ko nakira kanseri, sinzi ko byashoboka ko nakira umugongo ndwaye, sinzi ko byashoboka ko umutwe umaze igihe undya bishoboka kuba wakira, sinzi ko byakunda ko igifu kimaze igihe kindya gishobora gukira, ntabwo mbizi neza yuko ubukene maranye igihe bushobora kumvaho, ntabwo mbizi neza yuko aho maze igihe nshobora kuhahaguruka. Aramubwira ngo njyewe nageze hano hashize igihe kinini, ariko iya mazi yihindurije. Imana nishimwe cyane. Iya mazi yihindurije ngo nkiza ngo haboneka abandi bantangamo. Mbabwire ijambo rikomeye, rimwe na rimwe hari igihe udepoza ndetse ukanatsinda yewe, ariko hagakora abandi. Ariko ndagira ngo nkubwire ko isaha y'Imana yigeze, ntawutanguranwa mu byawe, nawe ntutanguranwa mu by'abandi. Imana nishimwe. Ntawutanguranwa mu byawe, nawe ntagutanguranwa mu by'abandi. Kubera iki? Imana ntabwo ari umuntu ngo ibeshye. Imana nishimwe cyane. Bibiliya itubwiye ijambo rikomeye, iratubwira ngo aramubwira ngo nitaye ku bantu bagerageje gusunika amababo, nitaye uburyo ki mushobora kuba mwaradeposhe muri 2000 kandi ugatsinda ntubona akazi, nitaye kuri buri kimwe cyose.
ikorera uburiri bwawe ugende. Bibiliya ivuze ijambo rikomeye, iravuga ngo uwo muntu ngo ahita yumvagize kwizera kuko hajeho itegeko ry'umwami. Mbabwire ko hari ahantu Imana iduhagurutsa twebwe ntitugire tukagira ngo turacyari hahantu. Nimba Imana iguhaye akazi, garagaza yuko Imana yaguhaye akazi. Imana nishimwe cyane. Hari abantu rimwe na rimwe Imana isubiza ukagira ngo baracyari mu kigeragezo. Imana yaguha akazi ugasanga uracyambara ya myenda itaraguha akazi. Imana yaguha kurya ugasanga uracyarya bya biryo bya biryo n'ubundi warya udafite akazi. Oya, garagaza yuko uviva ibintu Imana yakoze, wiyumvamo ibintu Imana yakoze. Imana nishimwe cyane. Bibiliya iravuze ngo yikorera uburiri bwe ngaragenda. Ndagira ngo nkubwire ijambo rikomeye kandi ry'ubuhanuzi. Imana ni guhagurutse ahantu wari umaze igihe wicaye. Imana ni guhagurutse mu bushomeri. Mwene data, ushobora kuba umaze imyaka myinshi uri umushomeri kandi ibisabwa ubifite, ariko ndagira ngo nkubwire ko isaha y'Imana itaragera, ntabwo bishobora kuba. Ariko muri aka kanya ndakwaturiyeho ijambo rikomeye. Ndifuza ko Imana iguhagurutse aho hantu wari umaze igihe. Ndifuza ko Imana ikora igitangaza ku buzima bwawe. Ndifuza ko Imana yigaragaza kuri wowe. Ndifuza ko Imana ihagurutse umuryango wawe mu miryango iciriritse. Ndifuza ko Imana iguhagurutsa ukajya mu kazi. Ndifuza ko Imana iguhagurutsa muri ubwo bugumba. Ndifuza ko Imana iguhagurutsa muri ubwo burwayi. Ndifuza ko Imana iguhagurutsa. Mwene data, nshuti yanjye, Imana iracyakora uko yari iri kera yambutsa Abisirayeli inyanja itukura. N'uyu munsi nikiri, ntabwo igihindukana n'ibihe, ntihinduka yuko kuko abantu ngo batwanze, ntihinduka kuko abantu batuvuyeho, ntihinduka kuko abantu batuvuze. Akenshi reka mbabwire bene data, mureke abantu bajye bavuga, kubera ko iyo umuntu avuze bimotiva Imana, bitera Imana gukora. Iyo umuntu avuze akavuga ku muntu w'amasezerano, akenshi abantu ntago bazi kino kintu. Iyo uvuze umunyamasezerano, bitera Imana gusohoza ibyo yavuganye nawe vuba. Imana nishimwe cyane. Bibiliya ni ijambo ryiza, ni ijambo risubizamo ibyiringiro. Hari ijambo riri muri Yesaya 45 ngo uku ni ku Uwiteka avugana na Kuru, uwo niyimikishije amavuta. Harimo ijambo rivuga ngo nzakenyuruza abami kugira ngo ngukenyeze. Imana ifite uburyo ki ikenyuruza abami kugira ngo igukenyeze. Imana ifite uburyo ki ikenyuruza umuntu akazi ukaba ari wowe ugakenyera, cyangwa ukaba ari wowe ukabona. Imana nishimwe cyane. Imana nihimbazwe. Bibiliya ivuga ijambo rikomeye muri Yesaya ibice 60. Iravuga ngo byuka urabagirane byuka urabagirane kuko umucyo wawuje. Bene data, dufite ahantu henshi dutinze, dufite ahantu henshi turyamye, dufite ahantu henshi kuko n'uyu muntu wari ku kidendezi yarahamaze igihe ariko ahura n'umucyo. Bibiliya iratubwiye ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawuje, ngo kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Imana nishimwe cyane. Ndifuza ko umucyo w'Uwiteka ukurasira. Ndifuza ko umucyo w'Imana ukurasira. Imana nishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Imana ihimbazwe. Bene data, mbabwire ikintu gikomeye. Hari igihe dufata ibikomere byacu tukarushaho kubitoneka kandi biturutse kuri twebwe. Mbere yuko Imana iguhagurutse aho hantu, cunga neza nimba wicaye aho hantu neza, utegereje Imana aho hantu neza. Imana nishimwe. Kuko mu buzima bwacu, mu buzima busanzwe, hari igihe nigeze mbwira abantu ijambo, ndababwira ngo umunsi wafunguriye umuntu icyumba cy'ibanga ryawe cyangwa icyumba cy'amabanga yawe, bene data, mbasabe tumenye abo tuganiriza, tumenye inshuti, tumenye uburyo
twitwara ku bantu tumenye uburyo ki ibyo tuganira n'abantu tumenye uburyo ki ufata inshuti yawe menye kuyifata kuko biragoye kuba wagarura ibyishimo mu gihe wabitakaje ku nshuti kuko abantu benshi bakomereka biturutse mu maranga mutima menshi bagize bakaganiriza abantu amabanga akomeye kandi y'ubuzima bwa teka ryose rero iyo ugize amaranga mutima menshi ku muntu ku buryo umubwira buri kimwe cyose ujya ndakwinginze mwene data ujya usigaza amabanga mu cyumba cy'ibanga mu cyumba cy'ibanga ntuzemere ko hari umuntu ukigeramo kuko yakigezemo iyo umuntu ageze mu cyumba cy'ibanga cyawe usanga guteye ibikomere usanga rimwe na rimwe nawe ubwawe kandi ntubu kimwizera rero gerageze ibintu uganira n'abantu ugerageze umenye ibyo uganiriza inshuti menya icyo uvuga menya uko witwara nimba uzi neza yuko inshuti yawe ikunda kwisanzura ntabwo ari wowe wenyine yisanzura sanzuraho uko ikwisanzuraho niko yisanzura no kubana umunsi rero wamubwiye ibanga ryawe azagutera ibikomere kandi biturutse kuri wowe rero mbere yuko Imana igo iguhagurutse ahantu warumaze igihe mbere yuko Imana iguhagurutse ahantu warutinze muri icyo kigeragezo menya neza inshuti menya neza abavandimwe menya neza menya kubana n'abantu ariko ntiwemere ko abantu binjira mu cyumba kibanga cy'ubuzima bwawe Imana nishimwe cyane kuko byagutera gukomereka byagutera kumva wanza abantu byagutera gucumura byagutera akumva utakaje ibyiringiro ku bantu kandi nubwo abantu babi bariho ariko hari nabeze nubwo ubona akenshi twebwe tujya tubona côté faible z'abantu ariko côté fort ntituziteho rero ndagira ngo nkubwire ijambo rikomeye nubwo umuntu yakwereka ububi uruhande rumwe rutakunogeye umenye yuko hari n'urundi ruhande rwiza afite kandi utazi cyangwa se atarakwereka Imana nishimwe cyane rero Imana ifite ubutwari ifite ubushobozi bwo kuguhagurutsa aho hantu inshuti yanjye unkurikiranye ushobora kuba utinze ahantu hatandukanye rimwe na rimwe hari igihe duhura n'ubuzima bukadukaranga ukibaza ese mana nagucumuyeho ukibaza ese mana ni njyewe wateye bino bintu ibi bintu byigeze kuba kubigishwa ba Yesu ngo bari kumwe na Yesu ngo baragenda ngo bahura n'umuntu ariko uwo muntu bahuye ngo babona afite ikibazo cyo guhuma ngo baramubaza ngo ese mwigisha reka tukubaze uyu nguyu n'ibyaha bye cyangwa n'ibyaha by'iwa ngo Yesu arababwira ngo si ibyaha bye si n'ibyaha by'umuryango ahubwo ngo nukugira ngo imirimo y'Imana Mana nishimwe ngo igaragarire muri we mbabwire ko hari ibintu tunyuramo kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragarire muri byo hari ikigeragezo cyiza kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragarire muri cyo hari intambara urwana kugira ngo Imana yo mu ijuru izagaragaze ko ari yo kwiringirwa umunsi yagutabaye mubwire ko naho utabivuga abantu benshi bazabimenya kuko ntabwo umuntu uri mu modoka abwira bari hanze ngo mwavuye mu nzira oya ubwabyo barabyibwira kubera ko kwitambika imodoka iri kugenda yakugonga rero ndakwinginze kandi hari igihe abakristo duhura n'ikintu tukagira ngo wenda ubuzima burarangiye niho dutangira kwitotomba mbabwire ko iyo umuntu urugero rufatika igare y'umuntu anyonga igare kuri abanyonga ni kigare rirushaho kwihuta rero nubona ikigeragezo cyawe gikomeye nubona ikigeragezo cyawe uri kubona kiri kugira imbaraga ujye umenya yuko niko kugera ku mugambi w'Imana vuba Imana nishimwe cyane nubona ibigeragezo biri kuguhuriraho cyane kandi bifite imbaraga menya yuko imbaraga biri gukoresha cyangwa uri kubisunika ari gukoresha nizo mbaraga n'ubundi
Imana ikoresha igiye kukugeza ku mugambi w'Imana. Imana nishimwe cyane. Ngo Yesu aramubwira ngikorera uburiri bwawe ugende. Mubwira kima na yo mwijuru. Imana yo mwijuru ifite imbaraga zo gutegeka utiriwe ujya mu mazi ugakira iyo ndwara. Utiriwe kwa muganga ni heza ariko Imana ifite no kugutegekera mu rugo ugakira. Ifite no gukoresha abaganga ugakira. Ifite no gukoresha umuti runaka ugakira. Rero Imana imfashe wowe ukurikiranye Ihumure TV, wowe ukurikiranye rino jambo ry'Imana, Imana iguhagurutse aho hantu wari umaze igihe utinze. Imana nishimwe cyane. Waba utinze mu bushomeri, waba utinze mu marira, waba utinze mu gahinda, waba utinze ahantu tandukanye, ndagira ngo wiringire Imana, dusenge Imana, Imana iguhagurutse aho hantu. Kandi ni ijambo ry'ubuhanuzi nkimuzaniye, ni ijambo ry'ubuhanuzi. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Reka dusenge Imana, kandi Imana irusheho kubuzuza amahoro n'umudendezo muri Kristo Yesu. Mana turagushimiye, icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe. Urera uri hejuru ya byose, ufite imbaraga n'ubutware. Ni wowe Mana yashyizeho ibyo tubona, ni wowe Mana itegeka ibiri mu isi n'ibiri mu ijuru, ni wowe Mana ifite amaboko meza. Turagushimiye, icyubahiro n'ikuzo n'ibibi byawe. Nyemerera Uwiteka Imana Nyiringabo, kubera ko uhambaye, kubera ko utureberera amanywa n'ijoro. Bibiliya ijambo ryari tubwira neza ngo naho twanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ngo ntacyo tuzatinya. Nyemerera rero uhire uwo umugisha buri muntu wese wakiriye rino jambo, abakurikiranye Ihumure TV. Nyemerera icyubahiro cyawe kimanukire muri iri jambo. Nyemerera icyubahiro cyawe gikore kuri buri muntu wese mu izina rya Yesu. Abantu bicaye ahantu hatandukanye, abantu harabicaye mu rugo, harabicaye mwami Imana Nyiringabo mu bigeragezo bitandukanye, harabicaye mu bushomeri, harabicaye mu burwayi, harabicaye mu marira, harabicaye mu gahinda. Ndinginga kugira ngo ikiganza cyawe cyiza kibamanukire. Koresha itegeko, koresha itegeko. Abantu bahaguruka ahantu bari bari, abakwiringiye n'abakwizeye babona imbaraga zawe. Abakwizeye abo ngabo ijambo ryawe muri Yesaya ijana, Zaburi y'ijana na 25 havuga ijambo rikomeye. Haravuga ngo abiringiye Uwiteka bo bameze nk'umusozi ngo wa Siyoni utabasha kunyeganyega, ahubwo uhoraho imyiteka ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu ni ku Uwiteka kose abantu be. Turagushimiye mwami, turagushimiye icyubahiro n'ikuzo n'ibi byawe. Komeza kurinda kandi urengere buri muntu wese, abaturarwanda, abanyarwanda muri rusange, kandi n'abadukurikira n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Turabasengeye kugira ngo ineza yawe ibe ku buzima bwabo. Urakoze, turagushimiye. Ngaho ganza kandi utegeke, kandi Uwiteka Imana Nyiringabo urusheho kwigaragaza kuri iki cyorezo. Uri Imana iri hejuru yacyo. Nyemerera uganze utegeke mu izina rya Yesu. Ibyo twebwe tudafitiye igisubizo, wowe ugifitiye igisubizo. Ibyo twebwe byatuyobeye, wowe ntabwo bijya bikuyobera kubera kuri Imana. Urakoze, turagushimiye. Ngaho gira icyurema, abantu basubire mu kazi bisanzwe, abantu bongere bumva umudendezo, abantu bongere mwami Imana, abera b'Imana bakumbuye guterana. Unyemerere ugire ikintu urema, kandi urakoze, turagushimiye. Ngaho ganza kandi utegeke. Tubisenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Shalom, shalom.